jana ya Mr. Batiana jania ya just by niya ariya jana data we burya ni ikwafe wari watsi ndono sa ikwafe bayita kwafire jania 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 reka nongere mbashimire nongere mbaye kaze mwe mukomeza gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV umunsi ku munsi ndetse amanywa nijoro muri kumva ko ntari kuvuga neza akantu kakagripe namwe marabibona ino mvura imaze iminsi iri kugwa ariko nta kibazo nzakora byose kugira ngo mubashe kubona ibintu bimeze neza. Rero imbere yanjye ndi kumwe n'umukobwa muri kumubona kuntu ameze, ni umukobwa mwiza, ni umuhindekazi w'umunyarwanda watuye mu Buhinde, aririmba indirimbo z'ibihinde, indirimbo z'ibishinwa, ibiyapani, ibintu byose. Reka nangire muhe ikaze atangira twibwe. Umuhanzi utari umuhanga n'uwamanza ari uruhanga wahanze byose. Nanjye nagarutse uyu munsi mu nganzo ngo nkore mu nganzo yanjye. Nitwa Maniriho Sandrine. Reka nkubaze nawe gihanga nibuka ubwo wampaga ya mpano wagiye kunyibutsa ibintu byinshi kuzangeza ku bintu byinshi bitandukanye ntangira nsa nk'ubyita inzozi. Nkora cyane kugira ngo ibyo bintu byose mbigereho. Nasaga nk'uri kurota cyane nibwo wampaga iyo mpano urambwira ati komeza Sandrine ubutumwa naguhaye buzubake benshi cyane. Ukaburivuze nuko abahanze mwivuze. Okay. Nitwa Sandrine. Muri kumbona wenda imbere yanyu ndi umusista ukiri mutoya utemba itoto amata nawe nyine mambe nyine murimo no kubibona cyane atayirwama Rwamagana murabizi ko ari mu mbyeyi ariko ndagira ngo ubanze undirimbiraho gatonya uririmba izenjyana. Okay. Mu ndirimbo nsa nkaho nakora nkora injyana gakondo, indirimbo z'inyarwanda nyine zisanzwe, nkaza nkakora indirimbo nka gospel cyase izicyunamo naho njya ngerayo nkaba nabasha nko gukora nk'indirimbo zijyanye nk'ibihinde nsa ndirimba nyine mu ijwi ry'igihinde iyo bishobotse. Twagiye mu gihinde. Okay. Na jana kesha mimi ya nini ya ja jana ya li yunia jana ya rinian tudia ya ria ani jani ni asana ja duti dia jana ani uhal sumia jari ya jana na ya Mr. Batiana jani ya just by niya ariya jana Mustabayana janiya riya jaja nani niya riya jaja na jaja na harista badana yari ya jana jajane kesha mimi yanini tudiyariya jaja jaja na ya hariya jana janiya hariya janini yari jana na yariya janini hariya jana haniya
nini yari yajyana mustabayari Riana apuno didiyari diyasa nini ya jajayari. garuka iyo ndirimbo uvuga ngo iki mu kinyarwanda? Numva ngo ya ja bivuga ngo iki? Jaja ni kesha bivuga nyumva sinzi ibyo ndi kubona cyase sinzi icyo niyumvamo. Ikindi wakigishijwe nande? Ni ibintu impano iba ni impano nyine biza nko mu muntu wenda bavuga ati Jaja ni kesha mimi ya nini yangi. Okay, mimi na nini yangi bivuze iki? bivuze nsanga mukunzi. Okay, ni ibintu bikora mu muntu ariko natwe dukora cyane kugira ngo ibyo bintu tubigereho, kuko ntago ikintu buriya buzima bw'umuntu ikintu utekereza no kugikora bishoboka. Ntago ushobora kumva ayo magambo ariko kuba yashakira injyana bitagushobokera. Ushobora no kuba waririmba icyongereza ukaba ukizi neza kimwe se n'uko waba uzi ikinyarwanda, ukabona injyana ukumva kuririmba urabishaka ariko ukaba wabura injyana ubiririmbamo. Nicyo kintu nyine biso kugira ngo ukore uvunike ushaka iyo njyana wongere uhindukire ubaze abandi bantu ese ibi bintu uri gukora bimeze bite, ese injyana muri kumva bimeze gute, ese kuko indirimbo ni ikintu ubundi kivunana cyane. Wese ukandirimbira akaririmbo ka gakondo nk'indirimbo za gakondo ndagufatira Okay. Rwanda nziza gihugu cyacu, Rwanda nziza mubyeyi wacu, Rwanda nziza gihugu, Rwanda we, Rwanda nziza gihugu, warutuye abeza Rwanda we, ufite ibyiza nyaburanga Rwanda we. Rwanda nziza gihugu, abana twese tujya ku mashuri, Rwanda abaturage twese turivuza, Rwanda nziza gihugu, Rwanda nziza gihugu, dufite byose hano iwacu Rwanda, abana twese dukora byinshi, Rwanda urubyiruko twese, Rwanda twakuye amaboko mu mifuka, Rwanda we, Rwanda nziza gihugu, Rwanda we, Rwanda nziza gihugu. ako kantu gasubire mu hogoze numva. Rwanda nziza gihugu, Rwanda we, Rwanda nziza gihugu. Ako mu muryango wanyu ninde muhanzi urimo? Okay, mu muryango wacu papa yakoraga no kugira impano, yararirimbaga nubwo yaje kwitambukira. Hanga. Okay. None ari nkaho ari we nabikurikije. None indirimbo uririmba z'ibihinde nk'ubu muri comment ndabiza abantu baraza kuvuga ngo ugende udusobanurira akantu ku kandi cyangwa ubutatu uzagutumire uturirimbira akantu ku kandi. Indirimbo z'ibihinde ninde muhinde ureberaho? Okay, mu bahinde nkunda umuhinde nk'abantu wenda indirimbo z'abantu nkunda cyane, nkunda indirimbo z'umutipe bita Rutikirishane. Arazwi cyane no umusitari byatari. Okay, nkunda indirimbo ze cyane. Izindi ndirimbo nkunda nk'izatega Shirofu. Okay, nka Sharukani. Okay, nibo cyane nkunda kugenderaho.
kandi indirimbo baririmba cyane zirananyubaka kandi nkaziha n'agaciro. tuvuge ngo Ritiki Roshani uzi indirimbo yiwe byahata Nshobora nayiririmba indirimbo ye kabisa. yitwa ngo iki? Hari indirimbo yaririmbye muri Turumirwa bita Turumirwa. yiririmbye Nabasha ko mbega afite nyinshi. Turumirwa Nabasha kuvuga ngo iki? Turumirwa wenda isa nshobora kukubwira yo ntago nshobora kuba nzi ngisobanura iki, ariko iyo ndirimbo yo nshobora kuba nayiririmba nkanakubwira wenda mo gake gake nkanakubwira n'ikisobanura. Twagiye Hamu hayala harise kushira mila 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 Turumirwa hamu hayala harise kushira mila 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 Turumirwa Hamudu Hamudu tume sehele tu atila selege Turumirwa tume siheni tu atia tati tume simiha tu atiu pat babyana tu pat babya tu pat miniana sununa pate tule simesehele tu atile segeye Turumirwa kugira ngo akantu uzajya uririmba ujye ugasobanura no mu Kinyarwanda. Twagiye Turumirwa bishatse kuvuga iki? Turumirwa hari umuntu nabonye Turumirwa hamu Turumirwa hari umuntu nabonye Turumirwa wenda byansaba kongera nkaririmba yose se sinzi ukuntu wenda mubishakamo nabizi. Wenda hari umuntu ushobora kuba avuga ati ufite impano yo kubyina no kuririmba igihinde, akibaza intumbero ufite mu muziki nyarwanda ni iyi? Wenda mu muziki tino intumbero nshaka mbabyibuze ijwi ry'abahinde ni ikintu nkunda cyane numva cyananjyamo byibuze hajya ngerageza nanjye nkora buri uko nshoboye kose nkakora cyane kugira ngo mbashe kugera kuri icyo kintu, mbashe guteza imbere cyase no guhesha indangagaciro nyarwanda umuziki. Kuba ntakora indirimbo z'isi so kuvuga ko ntabishobora, kuba ntakora rap wenda twanakoranye n'ubushije mwumvise ko wenda no kuzi rukundo mbasha kugerageza. Uvuze hip hop wayiba? Hip hop sa nk'umuntu ugerageza ariko ntago ari ibyanjye. Gerageza twumve hip hop wagiye. Hip hop ubisa tuvugana ntago isa kuko hip hop ni ibintu byamvuyemo. Senga nakaririmba Amag the Black. Ibya Amag the Black ibyo tubyihorere kandi ka ubu ibyo nsa nkaho ndi gukurikirana mu muziki cyane ni indirimbo z'inyarwanda, ni indirimbo z'ibihinde, ni indirimbo z'icyunamo. Ubisa nizo nsa nkaho nkurikirana cyane. Indirimbo y'urukundo se yahinde warayibaye? Okay, iyo ndacyayibuka gusa nubwo nsa nkaho nabitesha agaciro. Gusa yo nk'indirimbo nayo narakoze nk'umusitari ntago yaba yaramvuyemo. Bagiye rero akaririmbo kawe k'urukundo.
kubaho tutari kumwe birananira, nkabura ibitotsi, nkabura amahoro, kubera ubwo ngukunda, kubera wowe. Kubaho tutari kumwe sinabishobora, birananira, nkabura ibitotsi, nkabura amahoro, kubera wowe. Kubaho tutari kumwe birananira, nkabura ibitotsi, nkabura amahoro, kubera wowe. Sitwabishobora kubaho tutari kumwe, warancajije nabuze amahoro, ubuzima bwarahagaze, yewe kubera wowe. Birananira, nkabura ibitotsi, nkabura amahoro, kubera urwo ngukunda, kubera wowe. ariko sha urakaze. ariko ubundi izina ry'umusani witwa gute? Okay. Ushije nabwo nari babwiye izina ryanjye ry'ubusitari banyita Sandra Kwisha. Sandra Kwisha. Okay. Kwisha bishatse kuvuga iki? Kwisha bishatse kuvuga ko kazi. Oya, ntabwo bishatse kuvuga ko nkaze. Kwisha bishatse kuvuga ko ikintu cyose uba ugomba kugikora, cyose ukagikora. Okay. Ubu waba n'umuyede. Okay, kuba umuyede nta bintu biba bikaze. Buriya abantu benshi baba bumva ko ikiyede ari ikintu kigayitse cyane, ariko yisa tuvugana undeba gutya ikiyede ndagikora. Mu gihe nari ndi muri vacances ni ikiyede nakoraga, kandi nakarabye nkajya mu nzira, nta wandusha ubwiza. Mu batagikora ntago wandusha ubwiza. Uravuze ko mu Rwanda nta wandusha ubwiza. hano mu Rwanda turavuze ngo nta muntu n'umwe wakurusha ubwiza. Oya, ni urugero nguhaye. Hari nk'abantu bagenda basuzugura ikiyede, ariko nakarabye nkajya mu nzira. Ushobora kuba wenda wowe unenga ko ikiyede ari ikintu giciriritse, ariko ngiye wakoze ikiyede nawe utakoze ikiyede, namara kwisirimura niteye agatiro ibintu byose, ugasanga ngiye nawe nta hantu duhuriye. Nyine urarenze. Reka turebe, ari Shadibu uramuzi? Shadibu ndamuzi. Ubu se ari we na Shadibu ninde urenze? Oya, ibyo ngibyo byo ibyo ndi kukubwira bitandukanye n'ibyo uri kumbaza. Nyine ndabyumva. Uri icyuma. Ngiye ibyo ndi kukubwira ngo uri kubifata uko ibintu bitari, ngiye ibyo ndi kukubwira ari kubifata uko bitari. Nakubwiye ngo hari abantu basuzugura ikiyede. Muri ba bantu basuzugura ikiyede wumva ko atakora ikiyede, ugasanga nubwo agisuzugura, wowe ukora ikiyede iyo uvuye mu kazi, ugakaraba ugasa neza, wabonye na ya mafaranga, ukaryoha, ugasanga ntagakuruta. We yiriwe yicaye iwabo aratuje ngo ngewe ngo ikiyede ngo wapi ngo ni ikintu gisuzugurutse, wakirwa yicaye mu rugo atuje. Ako we uragenda, nimba ari ibiri byawe wakoreye, ugende utuze, woge, uryame, usubire mu kazi kawe. Urumva uzasanga wa muntu utagikora ikiyede wigwa yicaye mu rugo we ugikora, ahubwo bikarangira kubera yagisuzuguye, kubera gufeka, ugasanga ahubwo nuza kukubuza. Kazi ni kazi utamuha kazi. Icyo nari nshatse kukubwira, ntabwo nkubwiye ko ndi mwiza, nta bwiza mfite, nta n'ibintu birenze kuri njyewe, ni ibintu bisanzwe. Kirenze n'ijwi ryawe. Oya, n'ijwi ryanjye ntabwo rirenze cyane. Hari n'abandi bandusha ijwi, gusa wenda ni ukwiyaminira. Akomera ukuririmba hip hop, njyewe urimo uragenda sinzi, njyewe ndumva nshaka kaga hip hop ka. Hip hop nayivuyemo, ntabwo ikora yo mutangora, mwambwira wenda izindi ndirimbo, ariko hip hop nabaye mbivuyemo. Hano mu Rwanda nuhe muhanzi ukunda? Mu bahanzi bo mu Rwanda se umuntu mbona mfana cyane nkunda Karasira. Kararisa uramwemera? Ndamukunda cyane, ntabwo njya nkunda abahanzi bazo n'indirimbo z'isi. Oya, wikundira abaririmba iz'ijuru? nkunda rwose buriya Karasira. Karasira naririmba iz'isi? Oya, Karasira aririmba indirimbo z'inyarwanda zisanzwe. Hari akaririmbo kiwuzi umuco. Okay, byashoboka
twagiye yumve ko unanamwemera. ndaririmba gato nta kibazo. ngaka iminsi iteruye n'ikaremera kandi ivuga utaha nta n'umuvuba, mwana wanjye nguciye ku mayanjye umenye uko ugenda witwararika, ntizagushuke ntizagushuke ngisi n'iminsi ngo bigutesha inzira, ntizagushuke ntizagushuke ngaye ngisi gutesha utesha icyubu bw'ijuru, zagushuke ntizagushuke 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 kandi nuhuko birangiye yibagiwe. ndayibagiwe. Urayibagiwe ariko ndabona uri muri mood yo kubyina. oya nta mudu ndimo yo kubyina. Nta mudu urimo? nta yindi. naho ujya urindirimbira akaririmbo k'agahinda ubundi twisore ako shaka karimo n'ikiko. ariko hagati aho nababwiye ko wenda nkora gospel, kuki ibyo bintu mutayimbaje ati wenda Sandrine. Okay, buriya umuntu yakubwiye ikintu uba ugomba kucyubahiriza nacyo ukamubaza ukareba. Gospel urayizi? none se kuki utayimbaza? Uri umusiramu mbona witandi. Umusiramu ni ibintu nkunda, njye ntago ndi umusiramu. gusa abantu benshi bakunda kumbona bati salamu alaykum, nkavuga atari ku musalamu. bavuga guki ngasalamu ari abantu benshi bakunda kunyita hagati. bagusuhuza guki bagusuje bavuga guki ya nayo ukubwiye ubwo waba ushatse kunsubirisha amakuru. arimo abantu batabyumvise ko salamu ari bakubwira ati nyine salamu alaykum. ariko tubasubiza ariko umusiramu ubwo noneho urumva. ariko kuba nitandira ntago ari ibintu bikaze cyane, kubona nabikunda ni ikintu kimesha agaciro. ubusanzwe sindi umusiramu, ndi umuntu usanzwe. ese kwisubikuramo buretse gatata we burya ni ikwafe wari watsinze. ndi umuntu usanzwe. ikwafe bayita kwafire. bayita kwafire kandi uri kubona ko inarenze byo. gatata we ni ikwafe burya wari uhagaze ari kuba umuhinde kabisa. twagiye ku kagozi. ngiyo ukize ugira inshuti, imiryango iraterana abavandimwe bakaza, kubera ukize kubera amafaranga, kubera ukize kubera amafaranga, ni bukeya kabiri ni bukeya gatatu, ubutindi buraza ngo ibintu bikagenda, kubera ukennye kubera amafaranga, kubera ukennye kubera amafaranga, ni bukeya kabiri ni bukeya gatatu, ngo ubutindi buraza ngo abantu bakagenda, usigara wenyine uhagaze nk'igiti, kubera ukennye kubera ubutindi, kubera ukennye kubera ubutindi, waca mu nzira abantu bakakwibazaho, ibintu byaragiye abantu baragiye, kuva mu nzu bikanga abantu bakaguseka, ugasigara wenyine ngo uhagaze nk'igiti, kubera ubutindi buje. humura mwene data, hari Imana igiye kugutabara, iza kumara amarira n'agahinda, ugahagarara wemye mu bantu ngo nk'Uwimana yakijije, ngo humura mwene data,
data hari Imana igiye kugutabara iza kumara amarira n'agahinda kakagukuraho igisuzuguriro ngibyo abantu bavuga ikabyigizayo ikaza yazanye umuti abantu bose bazakwibazaho bazahagarara bose bagusuhuze kuko Uwiteka ari maso ikigeragezo kizana n'igisubizo humura mwene data hari Imana igiye kugutabara iza kumara amarira n'agahinda ikigiza ibyo kubayeho byose ikazana amahoro muri wowe asigaye ugakorera Uwiteka ngo abantu bakurwanyaga bazahigama nibazabatera intambwe bazahigama kuko Uwiteka yagushyizeho igikundiro giza guha igikundiro mu bantu ngo uzaca hose uzaba ukunzwe kuzakora imirimo y'Imana unezerewe ngo abantu bose bazakwigiraho byinshi humura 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 hoya humura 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 hoya hoya humura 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 mwene data we ngo hari Imana igiye kugutabara. Iyo Mana yitwa hari igiye kugutabara. Iyi ndirimbo yitwa hari igiye kugutabara. Ubwizazite. Okay. Umva. Imana izagutabara urumva kubera hari ibintu byinshi waciyemo kubera hari ibintu byinshi urumva wakoze urumva ku munota wa nyuma hari igihe kiza abantu bazabona wihebye hari igihe abantu bazabona ari hahandi wari ugiye gupfa hari igihe umuntu azabona ari hahandi ibyawe byakurangiranye ariko Yesu wenyine wo mu ijuru haleluya niwe uzamanuka akaza akagutabara. Ibyo byose baravuze ngo ibyo byose ucamo ngo kenshi duca mu bibazo ariko mu bibazo ducamo ngo nuko tutabasha kwibonesha amaso nyuma yabyo niba duciye mu bibazo 100 ngo haba ari ibisubizo 100 haba ari ibisubizo uvuga ngo ni double haba ari ibisubizo 100 ngo kuba uciye mu kibazo ntukajya ukinubira ahubwo uzajya ugicamo neza. Okay wavamo n'umupastor ese uri yanamye nicyo warumbwiye ati wenda izagutabara gute. Imana igihe icyo ari cyo cyose iradutabara kandi uburyo gucisha mu kibazo ngo uko ubona ikibazo kigenda kikugwirira uko ubona ikibazo kigiye gikomeye uko ubona wageze ahantu na hamwe hahandi wihebye ku munota wa nyuma ubona ibyawe byarangiye hariya niho hava igisubizo hariya Yesu niho agarukira. Amina. Uri kubona hari abantu benshi nanjye ndasenga urumva ndasenga ndasenga cyane bazaze binduka ziririmba rya kuba nsenga urumva gusenga no kuririmba ni ikintu gitandukanye. Okay buriya ikintu cyose wakora ntago wabura umwanya n'umwe ushobora gusenga kuko urebye ahantu uburyo wavutsemo akabona ahantu ugeze urumva ni ikintu n'ishimwe rikomeye mu buzima bwawe ugomba gukora ukavuga ngo Mana nubona umuntu ubabaye wowe mu gihe ufite ikintu ugomba kumufasha utitaye ku kameze utitaye ku kumeze urumva kuko buriya buzima ubona abayemo hari igihe Yesu wenyine abumukuramo akakujyana mu buzima urimo ubwo wari ubayemo akabugushyiramo kandi urabizi ko ibintu birahinduka n'ibyo uba ufite byaraguhindukiye. njyewe n'ishimwe rikomeye mvuga Yesu buri gihe. Yesu ni ikintu yankoreye ikintu gikomeye mu buzima bwanjye n'ubwo wenda nta nakivuga kuri interview mba narebwa n'abantu benshi kubera iki utagomba guhamya Yesu ngo utange ubuhamya ariko Yesu yankoreye ikintu gikomeye agakiza mu buzima bwanjye hagace samari. Okay Yesu nakubwira ko ibyo yakoze ni byinshi kuri njyewe hari benshi bamfashe mu buzima bwanjye kuba ngeze aha ngaha ndetse mu buzima bwanjye mbona nifuza ko ubutamu nankoresha ikiganiro nabasha kuba ndi kumwe nabo mukazankoresha ndi kumwe nabo. Kumwe nande? Ndi kumwe nabo bagiye babasha kumfasha ubuzima bwanjye kuba ngeze aha ngaha kuba turi kuvugana iyi saha ni Yesu ariko Yesu ni aragenda akigira gutagukura muri ba bantu
Yesu we ntago ubwawe wabasha kumubona urumva ari kumubonera mu bikorwa ngo nta handi hantu honyine ajya agaragarira ngo niyo aje ntago ajya yigaragaza ngo ahubwo agaragarira mu byo ugiye kubona cyase mu byo agiye kugukorera ariko ntago ushobora kumubona amaso ku maso ngo niyo ashobora kuza ngaraza akavuga ariko iyo avuze ntago umubona waramwumvishije avuga igihe cyose waramwumvishije avuga okay njye naramwumvisha avuga yakubwiye ngo iki impamvu numvisha avuga okay yaravuze ngo Sandrine ngomba kubaho n'iryo sezerana amaye ngomba kubaho kubwiye uryamye okay nakubwiye ngo Yesu avugira mu bantu shobwiye umuntu arakubwiye okay urumva arambwiye ngo ibintu byose uri gucamo ngo nakukijije impfu nyinshi urumva ngo ari ahantu ngo nabonaga ngo hasi cyane wari ugiye kugera ngo ariko kubera gusenga kubera uri gushakisha Imana ibyo byose biguhanaguyeho kizwa mbere wakoraga ibyaha byinshi cyane oya wenda uri kubona ari nk'ukuntu tugira amadini atandukanye nshobora nko kuba ndi umugaturika Yesu akabone wenda inzira ngenda acamo akavuga ati wowe ugomba kuza ugakizwa muri Katolika n'ubu ukijijwe buriya abantu bagira imyemerere n'ibyo nakubwiye itandukanye Sandrine uvukana n'abana bangahe mvukana n'abana 4 niwe mukuru oya umwana wa kabiri muvukana muri abana 4 ubundi mu rugo nyirizina ni hehe kana turi abana 5 nyirizina ni Rwamagana niho mu rugo niho mu rugo niho ukorera uri icyamamare okay na bintu ndabikaze cyane mbasha kuhakorera namwe mugakora uko mushoboye kose mukita kuri twe tuba tukizamuka kugira ngo tubashe kuzamura natwe impano zacu imbere uko abeshi baduca intege akakubwira ati se wowe wapi Imana ibyo bivemo wowe nta n'Imana ufite hari abagenda baguca intege umutima rimwe ukakurya ubundi ariko kubera ko nanakubwiye ngo ikintu utekereza no kugikora biba bishoboka nta kintu kimwe utageraho kandi ikintu ugomba kuba kiba kiri muri ibi biganza mu gihe ugima ku mwuka w'abazima uba ugifite mu kiganza cyawe rero kuko hip hop wayiretse ubwo n'abantu baguciye intege oya hip hop ni ibintu byanjemo ndabireka nakubwiye ko nakomeje zira z'inyarwanda ibihinde nubwo hari akarimba k'Ikinyarwanda ariko utambwiye ngo ndirimbe kahise nze ko mu mwanya cyane akaye k'Ikinyarwanda hari akandi karirimbo ubwo bushije mwankoreshaga interview nabashe kuririmba kameze ute wari uri kuririmbira she oya shere sasa nabwiye ko nawe ngira kuva na n'uyu munsi ntabwo uramubona oya ndacyari mutoya nkeneye icyo muha agaciro cyane n'ishuri shere imyaka yanjye ntabwo ibinyemerera gusa abakobwa bangana nawe baba bafite wababwira iki sana abakobwa bangana nkanjye buriya ntago wabo bariya ubona baza kubwira ndagukunda buriya ntago bagukunda urumva kubera uri kubona nkanjye ndi mutoto wangu toto wako urumva namara kubona ukundi gutemba itoto yabonye nakoresha n'aka gakwafi kanjye bita kwabo ariko ubone wana ndi gusa neza n'amabuna atigita abona amaso harimo amata wana urumva nisize bya birungu nsa neza amavuta nyabona urumva kubera ko niswo n'ababyeyi wowe azaza kubwire ngo Sandrine ngo ndagukunda mbabarira naragupfiriye wamaye urukundo kuko bya bintu byose wari ufite nazanzuzi bita byangirika utangira kujya mu bintu by'urukundo kandi nta rukundo gukunda kuko ntango nibaza ngo umuntu ungana nkanjye Sandrine ubisa tuvugana uje imyaka 18 tuvugana nta kuntu umuntu umwana w'imyaka 18 wambwira ngo umuntu w'imyaka 28 cyase 22 ngazaza gukunda ese ubwo wumva ko urwo rukundo rugana he ushingiye kubaka se kubaka nturagize imyaka 21 wenda bwo ngo wavuga ngo ngiye kubaka none kandi urumva muri icyo gihe abahungu b'iki gihe cyose abakobwa b'iki gihe ibyateye vuga ni
kwezi buriya si kwishira gatangira agasanga yakwangirije ubuzima, ejo uratwite, urumva bya bintu byose wibonagamo za ndoto wibonagamo bwa buzima wibonagamo ugasanga arabwangije. Naho nta kindi kintu umuhungu w'iki gihe agukundira kukwangiza gusa, nta kindi rero nakubwira. Urumva ari abantu wenda baba bankurikiye, nanjye wenda wenda navuga ngo nanjye sindi imiseke igoroye. Urumva natwe bijya bikunda kutubaho, ko ikindi kintu nshima Imana kuba ngiye wenda gusubira ku ishuri ntaratwara inda ntaragira gute. Urumva ni ikintu kiba gikomeye cyane. Urabizi abanyeshuri benshi batwaye inda, abandi barashatse. Urumva binyuje gute kuri kwa kubashuka ndagukunda ariko ubundi umuhungu yagupfira Sandrine? Okay, hari ijambo njya nkunda kuvuga ngo umuntu yagupfira ariko ntiyakuberaho. Kugupfira yagupfira ariko ntiyakuberaho. Kuberaho rero no kugupfira ntabwo biba bishobotse. Yakoga kwafe wifite kubwira ngo ngiye ngo nukuri kw'Imana ngo Mana uje gukundana nagupfira. Ubundi bakubwiye ko wanamupfira uhita umubaza ati se umfiriye kumberaho bwo wabishobora? Nshimye ko wampfira kumberaho se bwo byashoboka. Umwana yagupfira yagupofotse abonye unyogosha. Hoya ntago inyogosho ubundi ntago ariyo bakundira umuntu, cya ntago ngo amafaranga ariyo bakunda. Ubu uri kureba ko mba numva ndi umuntu nshaka kuzaba nk'umuntu w'umusitari, kuzamura impano yanjye. Isa tuvugana njyewe ninanakura nzashaka umugabo uciriritse ariko yaba ari umuhinzi. Ubundi ikintu cya mbere kibaho mu buzima urukundo. Iyo ukunda n'urugero tuvuga ukunda umuntu, urumva hari abana bangana hanjye ugasanga nk'umugabo w'imyaka 40 kubera afite imodoka niwe ari gukunda kuko ari amafaranga amushakaho. Urumva ugasanga wa muhungu bari mu rugero rumwe kubera nta mafaranga afite ntago babasha kuvugana, kandi ari amafaranga na amafaranga gushuka ariya nta kintu yakumarira atari urukundo. Ubu ngubu nge tuvugana umpaye umugabo ufite imodoka n'umuhinzi, kuma umugabo ufite imodoka nakunda no kuma umugabo w'umuhinzi nkunda, ntatwara umugabo w'umuhinzi nkunda kuko ibyo byose ubuzabigira. Ariko imodoka ejira bikarangira imitungo bikagenda, ariko ubwo urukumva ko urukundo nicyo kintu kiba gikomeye kurusha uko dukunda ibintu. Ariko urubyiruko rw'iki gihe abenshi dukunda ibintu kurusha uko dukunda umuntu. Sandrine akiriye imikoro, ongera undirimbira agahinde, urasoza uririmba indirimbo y'inyarwanda ubundi twigende ubyinire n'abakunzi bawe. Akiri umwanya ni wawe. Twagiye. Jaja na kesha haria jaja nani haria Chaririani ya jana jariani yari jijiani bigiani ni bigiani na jana kesha nigiani ni bigiani ni na tudia jajani ya bigiana bakatubyina nyine ndi kubona uri muri mudu reka ngasabira abakundi sibyo. Indirimbo yitwa Ashimi. Ako karirimbo Ashimi ndashaka kukaririmbira abakunzi bawe. Ashimi Ashimi niyo mushaka. Ashimi subu nawe nkiyukara. Ashimi mwamungoye rwose. Oya nukuri. Ashimi ndikumva ndi gukora ariko
harya ni ya yindi ngaho nyibutsa kubera ari wowe hani si ha ntabwo ndi kuyoboka nyine ndiba kugenda nyibuka ibice Hashimi hani you ha Jajaniya hari Jajaniya hani ya Jajaniya hari hani ya Ajaniya hari hani ya Jajaniya hari jananiya Jajaniya hari Hashimi hani Jajaniya hari Jajaniya hari hasi Ajani yuheli habisi Ajani Janiya hari Jajaniya Jajaniya hari Jajaniya Jajaniya hari Jajaniya Jajaniya hari Janasanaya hari hiya Jajaniya hari Hajaniya hari Jajaniya Jani Bigi hari siyan ijini ya hari he Ajanani Jajaniya hari Jajaniya Hani yu helisin Jajani hari hiya Jajaniya hari Jajaniya hari Jajaniya Jajaniya Bekiya hanini Jajaniya hari hani Jajaniya Jajaniya hari Jajaniya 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 hari Jajaniya Ako izi ndirimbo ubundi ziririmbo uri muri iyo muntu umfana se nowe n'ubu uyibona nyine wageze ewana bayita Ashimi ati nashimi ariko urayikunda cyane iriya ndirimbo wagushakira izina mva papa kuba utaranshakira izina ribi by'abasitari nyine nawe ubona risobanutse umuntu usobanutse utaza kunyita izina risobanye reka bite kwita kwafi bite kwita kwafi ako kazina urakumva wafe cyangwa nkwita ibaba oya baba se ubwo uri kumva oya ntabwo byo tukwita Jackie Chan barabyumva oya wenda nyita izina ry'uwundi muntu wenda uzi reka tukwite Knowless moto oya tukwite ariko iryanjye n'ubundi nsanzwe ndifite kereka nimba ari nk'iry'abanyamakuru mushaka kunyita tukwita Kizigenza wenda icyo gihe wenda urumva ari sawa ugatuba kakanyandi Kizigenza uri Kizigenza bibabwira ati ngende Kizigenza ahiye koko cyuma wa mungani wa papa cyangwa ati ngo hahiye koko ako nahita wihimbira kawe shaka gaturime kawe kiki Kashim wareremba kakareremba kawe ubundi dusoze kakandi kawe wahamye unsaba ugatura abakunzi bawe okay cyane ndagatora urubyiruko
ejo hazaza mu kwihangira wa murimo nibwo butwari nibwo rugendo gutera intambwe idasubira inyuma ng'ejo hazaza mu kubaka igihugu ng'ejo hazaza mu kubaka igihugu n'izo mbaraga nibwo butwari gutera intambwe idasubira inyuma mu kubaka igihugu twese hamwe dushyire hamwe mu kubaka igihugu rubyiruko dushyire hamwe dukura amaboko mu mifuka twiyubakire igihugu dushyire hamwe mu rwatubya iterambere n'ubwo butwari mu kubaka igihugu ejo hazaza mu kubaka igihugu nibwo butwari nibwo rugendo gutera intambwe idasubira inyuma mu kubaka igihugu bana batoya mbahaye umurage muzaba intwari mwubakurwa muharanire icyabateza imbere nibwo butwari nibwo rugendo ubupfura n'ubwo bugabo mu kubaka igihugu ng'ejo hazaza mu kubaka igihugu dushyire hamwe mu rwatubyaye nibwo butwari nibwo rugendo niryo simbi ry'abanyarwanda niwe muco urambye wacu nibwo butwari nibwo rugendo mu kubaka igihugu. Yes, rero nibwo butwari twubaka igihugu cyacu. Reka mbashimire mwe mwari mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV, ndetse ngushimira wakoze subscribe, ugakora like, ugakora share, ndetse ukabashe gukora na comment. Imana ibaho umugisha. Ciao ciao, turabakunda.